Ubu kubuza Icyongereza birahagije kugira ngo uvuge indimi zose zo ku isi. Urabisetse. Ukoresheje iyi application ngiye kukwereka, byose birashoboka. Niba ugira ngo ndakubeshya, reka ze nkwemeze ndabazi, reka ze nkubwire ko ngukunda mu Gishinwa. "Tell them I love them so much." Iki ni Igishinwa. Hey, wumve. 告诉他们我非常爱他们。 Hehe. Reka ze nkubwire n'irindi mu Cyesipanyol. "Je suis romantique. Tell my follower that I love them so much." Entonces mi padre los amo tanto. Aho ni mu Cyesipanyol. Reka nze mbikubwire mu Gifaransa. "Tell my follower that I love them so much." Aha ni mu Gifaransa. J'ai adoré les suivre. Ukoresheje iyi application ngiye kukwereka, byose birashoboka. Ukeneye website, duhamagaye kuri izi nimero, hanyuma tikugezeho mu gihe cy'icyumweru kimwe. You're welcome. Uburyo ubigenza, uraza muri App Store cyangwa se Play Store yawe, hanyuma udownloading application bita Google Translator, uyinstalle. Numara kuyinstalla, uyifungure. Nuyifungura, urahita uyisettinga nyine bisanzwe. Hanyuma ahangaha ni ururimi ugiye kuvuga, ahangaha ni urwo bigiye kuba bya translating. Ushobora kwandika text, cyangwa se nanone ugahita uza ahangaha, ugahita ugira ukanda ahangaha nyine mukavugana, cyangwa se nanone conversation live nabyo birashoboka, mukajya muganira, ihita ibi translatinga. Byose birakunda. Tibagirwa kumfollowinga.